na leta yapikiri kugira iti ese birakwiye ko umugore cyangwa se umugabo arwanira ishyaka uwo bashakanye mu gihe ari kuvugwaho amagambo mabi nyine ari muri bad situation abantu bari kumugenda bari kumuvuga ibintu bibi ese birakwiye ko uwo bashakanye mu rwanda ishyaka bundi nyine ubyumvuta ni ngombwa kubikora ese wowe wabikora wowe dukurikiye okay saga ya sabe ukora ku isimbi ari ikintu wayumvisheho aha byacitse byakomeye hahiye hatogosa ahubwo ese ubona ibibazo by'umuryango byagakemukiye ku mbuga nkoranyambaga no munsi wowe ikibazo cyawe cya spread inze gutyo kikabastinga nk'ubu ngubu twavuga ko nawe uri exposed kuri social media bivuze ngo bashobora ushobora guhura n'ikibazo ugasanga wenda bagufatanye n'umuntu gutyo random bibaye bitanari byo okay tawe ati dore ha Miss Ruganza uhora tubwira ngo yabigenza gutya yego ti none se wowe ko bari kumuvugaho ibintu bitari byo ugasanga birakugoye iyo situation wowe uyisanzemo wabyitwara mu gute imiryango iri kugenda izamye ibibazo cyane cyane bitewe n'imbuga nkoranyambaga byakomeye byacitse baragira gutya bakazana ifoto wihagarariye n'undi muntu wenda urumugore hagaranye n'undi mugabo cyangwa se umugabo hagaranye n'undi mukobwa bakahita babafotora bakabishyira hariya ati hey kimwabibonye ati dore ya couple ngo maye ngo yakunda ntagara yego da hello hi Rwanda mumeze gute mumeze gute good people yeah how are you fine are you okay yeah so uza abantu badukurikiye mwe neza ndabasuje kandi mbere kasi kuri M250 TV mu kiganiro Ruganza cy'umunsi ndi Miss Ruganza nk'uko bisanzwe ndabashimiye ko muhisemo kubana natwe isaha ndabararitse tubazaniye inkuru zishyu zaka zigurumana ako buriya ni inkuru n'ibiganiro hano tubazaniye ibiganiro ntabwo dutangaza inkuru twateguye ameza muze dusangire twateguye ameza muze turye ni topic tugenda tuganiraho tuvugaho ibintu bigiye bitandukanye bijyanye n'imibanire n'icyo buriya Ruganza igamije kugirango dukomeze tugende dufashanya rimwe na rimwe hari igihe dushaka no kuvuga ibintu ntumve ntuhuze natwe nago dushaka ko ibyo tuvuga ari byo mugenderaho ahubwo turashaka ko ibyo tugarukaho namwe mushobora kwicara mukabitekerezaho mukavuga ati ariko ubundi wa mugani ibi bintu harimo iki niki twagenderaho nk'abantu natwe bari mu rukundo intego ni uko dukomeje gufashanya mu kubaka umuryango mwiza ubanye neza ngira ngo muri kubibona imiryango iri kugenda izamye ibibazo cyane cyane bitewe n'imbuga nkoranyambaga byakomeye byacitse baragira gutya bakazana ifoto wihagarariye n'undi muntu wenda urumugore hagaranye n'undi mugabo cyangwa se umugabo hagaranye n'undi mukobwa bakahita babafotora bakabishyira hariya ati hey kimwabibonye ati dore ya couple ngo maye ngo yakunda ntagara yego da ngo dore ngo ibi ngibi ni ibiki asanga ni ibintu rero bigoye kubikontrola nayo mpamvu tuba dushaka ngo tuganire ku ngingo zimwe na zimwe zimeze gutya turebe ese mugeze muri situation ikakaye nk'iyo bamwe na bamwe hano ku mihanda bamerewe nabi barimo wabyitwaramo gute abyitwaramo gute ngira ngo saga ya sabe ukora ku isimbi ari ikintu wayumvisheho aha byacitse byakomeye hahiye hatogosa ahubwo ese ubona ibibazo by'umuryango byagakemukiye ku mbuga nkoranyambaga no munsi wowe ikibazo cyawe cya spread inze gutyo kikabastinga nk'ubu ngubu twavuga ko nawe uri exposed kuri social media bivuze ngo bashobora ushobora guhura n'ikibazo ugasanga wenda bagufatanye n'umuntu gutyo random bibaye bitanari byo okay tawe ati dore ha Miss Ruganza uhora tubwira ngo yabigenza gutya yego ti none se wowe ko bari kumuvugaho ibintu bitari byo ugasanga birakugoye iyo situation wowe uyisanzemo wabyitwara mu gute ya reka tugaruke muri byumvute uyu munsi noneho fora ngo tubazane iki ora igisubizo cyangwa uraza kugisubiza ariko nyuma yes na hari topic iri kugira iti ese birakwiye ko umugore cyangwa se umugabo arwanira ishyaka uwo bashakanye
mu gihe ari kuvugwaho amagambo mabi nyine ari muri bad situation abantu bari kumugenda bari kumuvuga ibintu bibi ese birakwiye ko uwo bashakanye mu Rwanda ishyaka bundi nyine ubyumvute ni ngombwa kubikora ese wowe wabikora wo dukurikiye Sheri wawe umugabo wawe cyangwa umugore wawe bari kumuvuga amagambo atari meza wabigenza ute wagerageza kumurwanira ishyaka washyigikira abamuvuga nawe ukamutererana nyine wabigenza ute wabyitwaramo gute wowe wabikora cyangwa ntiwabikora ni ibintu bikomeye cyane fiete kubera ko buri amagambo kugira ngo uzagire ibyo wizera n'ibyo utizera biragoye baravuze bati tubonye umugabo wawe asoka kwa kuri uriya mugore tuse yaravuye gusengara turi ya byari bimeze bite yaravuye gukora iki harane muri ne mu rusengero no muri hoteli kubera ibintu byateye byo kuri social media byo gushaka views bagenda bafotora bagenda babizamura bigenda bikura noneho nubwo aho nimba bakubonye usohoka bari bushake n'ahandi hantu mwahuriye wenda mu ka restora bagenda babihuza babo basumenya n'igifoto yafata uzage bagiye bakuzaniye ibimenyetso nk'icumi nawe utakekaga ukisanga neza icyaki guhama urahatsinda ufite ibimenyetso rero mugore umugabo wabimubayeho gutyo wamwakira gute wamurwanira ishyaka nk'uko tujya tubivuga wowe mugore umugabo wawe biri kukumubaho wabyitwaramo gute wowe mugabo umugore wawe biri kumubaho wabyitwaramo gute kuko impande zombi hose birashoboka nayo nguko kuri buri ruhande birashoboka ko uwo mwashakanye se partner wawe yakwatakwa binakomeye bakamuvuga amagambo mabi bakamuharabika bakamusebya mbese nushaka bibari nabyo ariko menye kubyitwaramo nk'uko ndereka tubitware muri kote ebyiri yeah. Kote ya mbere ni igihe byaba ari byo kote ya kabiri ni igihe byaba ari byo tari byo hari igihe ari byo hari igihe byaba ari byo hari n'igihe byaba atari byo igihe rero ari byo hari uburyo wa react n'igihe byaba atari byo hari uburyo wa react yes. Kubera ko ubuzima bwanyu bwamaze kugera ku mbuga nkoranyambaga nimba bitewe n'ibyo ukora ku mbuga nkoranyambaga bitewe ari n'igihe yewe ubuzima bwawe buba budashingiye ku mbuga nkoranyambaga ariko ukisanga uri kurwanya urugamba rwo ku mbuga nkoranyambaga kugira ngo abantu bitewe n'akazi ukora se bitewe n'akazi ukora ushobora gukora akazi kadafite aho gahuriye n'imbuga nkoranyambaga ariko kubera ko abantu bari gushaka kubyihutisha bakaba babikisha ku mbuga nkoranyambaga ukisanga uri kuri kariya ka rubanda kuri iriya mihanda nayirananye wa ye wowe bikubaye umugabo wawe bakakubwira amagambo wabyitwaramo gute oh my god first of all yaba ari umugabo wanjye twakundanye turashakana turi kumva kuba naca kuri iyi mihanda ngasanga bari kunyerera bagwa ku mugabo wanjye utsitara ku mugabo wanjye so byaba ari byo byaba atari byo nk'umuntu nubaha nyine w'umugabo wanjye urabyumva ishema ryanjye igituma nitwa umugore uri kumva najya nasubiraho nanjye ku mbuga nkoranyambaga uri aho byabere aho nyine byatangire bigomba kuba ari naho bisorezwa nawe ati no ndagukunda mugabo wanjye icyaba icyo ari cyo cyose ndabizi ko uri mu bihe bitoroshye umerewe nabi abantu bakuri kukugendaho ariko icya mbere ni uko ngukunda hari abari kubikora kugira ngo bashwane ariko ndagira ngo bamenyeshe ko ntaho mwamerera kuko buri kimwe njye n'umugabo wanjye turuzuzanya turaziranye nkacaho nkigendera ahubwo nkagaruka mu rugo njye nawe tukicara tukabiganiraho ariko nanjye ntatije umurindi bamwe bazamutse bafite imyuka yo kumuvuga nabi bari no kwishakira views bari kwishakira views akantu kagezweho mwavuze rimwe dore bose wowe nk'umugore ni gute ugiye gukarubanda nawe uko bari kutanga statement uravuga ati nange yari yarananiye ti nyine n'undi twari dusanzwe tutameranye neza kaba wishyize hanze si byose ariko buriya ugiye ku mbuga nkoranyambaga akambwira ati
pole ndagukunda n'ukuri nta kibazo pe ushobora no kuvuye mu rugo mubiganiriyeho inyuma urambaza ariko ukagenda kuri social media ugacebya abantu wa muco wa kinyarwanda kutamena ibanga ugacebya abantu muri se birakwiye ko ibintu by'umuryango byajya ku mbuga nkoranyambaga nibyo twari turimo twahereho tuvuye nyine niyo mpamvu tagomba gutiza umurindi abantu bari kuvuga umuntu wawe nabi kuko iyo ugize akantu uvuga nawe nawe nyine kabi ni nko twasiti iba nini rushaka kuba nini ni nko gufata ikiso uruzarebe wari wabona ikidomora ipipa urayizi sinzi ku handi hantu numvise kuri bayita yuzi amazi neza hari imvura yagiyaga iwa tugashyira ku murego amazi akuzura neza ku buryo no kubugara ku ruhande hari amazi ha hitema kandi gatonya gakama amazi agatangira kunyanyagira none nawe akajambo kama cyangwa se uzarebe watetse ibiryo washyira mu munyupe uhagije uringaniye nyine mu biryo akandi ufashe gutya hano ku ntoke byiri ukagashyiramo gatuma umunyu bamwinje niyo mpamvu ijambo rimwe nzajya kuri social media nkongera muri ya yandi bari kuvuga umugabo wanjye nabi byahita biba bire noneho inkuru iraje ubitije umuri intozi umwuko ufata akimara ho umugore we yabirangije agenda twatambukaga ku ahantu hari umurongo w'intozi cyangwa ikiguri cyazana ziri nyinshi zibumbiye hamwe kanagama kana ugaciramo uducanwa zose zitazisara zikahaguruka zigufashe kimwe nuko nyine abantu bari mu magambo yashyushye byakomeye hari n'ubatazi uko byatangiye agakomereza aho bagereje kumva ugomba kuvuganira shawawe ibindi mukabikemura ku ruhande ibindi nebwe mukabyikemura ibyo bintu nange mukabikemura ku ruhande mu gikari erega nubwo byaba ari byo ariko se ni ngombwa ku buzima bwawe ujya ku Rwanda ninde se ushinzwe kuza kukubakira urugo urugo n'urwawe n'umugabo wawe niba byananiranye mutumeho famiye yanyu mu bicocera ari aho ngahi wanyu mu hari nabafasha amakupure ya hari aba therapist bafasha ingo zitabanye neza mu couple ma famille muri bibazo byanyu utiteje rubanda ntawo igisubiza ari ukubiza kuri social media umugabo yananiye ndari kare tibyo mwabonye nibito uravuga akantu kamwe gato barongera bazana utundi buri kantu na buri nguni yose bakoremo akantu muri make iyo umuntu umwe muba muri couple ifite icyo kibazo iyo aje agakomeza gushyigikira abari gusensibiliza cyangwa abari kuvuga kuri ibyo bintu bari kuvuga kumufasha wawe nawe ububatije umurindi cyo bita gutiza umuntu umurindi no kumutera imbaraga nimba bari basohoye amafoto avuga ngo twamufashe ari kwanaka ari kwa kanaka ari kugucinya mu mugare we cyangwa umugabo we ukaza ukavuga buryo kinawe yakunaniye babandi banditse za nkuru za mbere bahita bavuga ati aha izi nkuru zarizo bagahita noneho batangira gucukumbura bagashaka nibindi none bakataka abana banyu bakavuga ati wanyu babanye bate umwana yakwitambukira ku muhanda bakamera zikaba zimwuzuyeho bari kumubaza ibibazo kandi aho ni ukwica umuryango ubwo umuryango uba watatswe niba atatwe hamwe n'umwana atari gusoka n'umwana ko najya kwishura ifumwe ryo kutambuka mu mwana najya kwishura bavuga ati dore wa mwana diso muri dore wa mwana wa mugabo wirirwa uci inyuma wa mugabo ari kuvuga ibintu bimeze gutya hari ubu filime niba ari ubunyakore bari ubu bwa bashinwa ukunda kubamo abanyeshuri nyine bakina bari kwishura ariko basebanya ti dore uri mama uri mukobwa ninda yari andarika umunwanzo bwa agabanye n'umugabo neza ubuzima bw'iwayo kubera ko bwagiye ku Rwanda bikagutera ipfunwe kujya habandi bari umwana agati ishuri agatoro ku ishuri bakamunyuzura nihagire n'uwemera kwicarana nawe kubera ko ubuzima bw'iwabo mu rugo bwarasakaye ni nacyo tujya tuvuga hano kubera ko twe turebera inyungu z'abantu z'abanyarwanda abana umuryango muri rusange nimba habonetse ikibazo mu muryango suko ibibazo bitabura twagiye tunabigaragaza tunabivugaho ibiganiro uburyo abakundana cyangwa se ababana bahura na challenges zigiye zitandukanye bahura n'ibibazo bitandukanye mu buzima bwabo
ariko burya bitari ahubwo tubihandlinga mu buryo butandukanye. Yes. Uburyo mukemura ibibazo byanyu. Ngira ngo twakozeho ibiganiro byinshi cyane. Cyane pe. Byinshi ese mubikemura mwiteje abantu ese ujya hari ako karwandu kavuga ati yarananiye. Kubera ko ne kuva na kera buriya twagiye tuganira n'abantu bakuze babayeho kuva na kera yera batubwira buryo kina kera na kare umuryango iyo wazagamo ibibazo baricaraga mu muryango mukabicoca ukavuga muti umugabo ntagabaniye neza umugore ntambaniye neza nabuze icyo nkora mu mfasha cyane abasaza rwose barateranaga kabicoca baje guhamagara muzeti ibiye no kana akara gushaka wa kumbereza ati none asigaye ari mu kigare kimeze gutya bisigaye bigenda gutya ati byatangishije iki tubwo rero nyene buri wese akavuga gahinda ke bonde bakabijyamo bakabunga bikarangira ariko ibyo fa ku ufite telefone yawe birarabi umuntu atumwe bigeze muri Amerika bigeze Mozambique u Rwanda rwo bababihaza none babikuririje Social media ntago ari inzira nziza. Ntago ari inzira nziza naho hantu mubonera views nibyo ariko ni nabo ngo tumenye ko views kuzibona usenya muryango wabandi nabyo ni ibindi bintu. Ni bibi. Ko icyo kiganiro kizamara imyaka. Wenda tuvuga umwana wo yokupre muri kuvuga gutyo. Numuhoza kuruzawe no buvivi buzaza bubibona. Zaza basange rwarambikanye. Ibyari bimeze neza. Ki iki gihe niki? Nkuko tuvuga ngo mu mwaka wenda w'igihumbi kigiye niki hari hayoboye uyu mwami cyangwa uyu muperezida niko azaza kareba ati iyi video ya yageze kuri YouTube muri uyu mwaka wenda wa 2024 kandi ubwaje 2050 azabireba uko byatangiye uko buri kantu kose usange bya bindi twita ngo icyo utazi ngo nagute icyo utazi utabonye ubwo Yes, guys, mwe mudukunda bakunzi bacu bakunzi ba ruganze icyo twifuza no kurukundo ruganza. Twari dufite topic ivuga ngo ese warwanira ishyaka umugabo wawe cyangwa umugore wawe igihe hari mu bibazo nk'ibyo turi kumva muri ino minsi. Kanaka bamufasha ariko akanaka yaciye umugore w'inyuma, yaciye umugabo w'inyuma. Ese iyo situation ikubayeho, ubitekerezaho nawe ubwawe, ufite uwo mubana, ufite uwo mukundana. Wisanzwe uri muri iyo situation kandi kumbuka nkoranyambaga wajya hari ukahagaruka mu Rwandisha ukamukomeza ukamubwira uti mugore wanjye mugabo wanjye ndagukunda I'm proud of you nte wishema nawe wabikora ubundi se wumva ku ruhande nawe rw'abari gutwikisha izina ryanyu hanyuma niyo byaba ari byo ubundi wabikora ko izo kote zombi ko arebyeze rashoboka igihe byaba ari byo cyangwa atari byo kuko bireze cyane ama plank ari gukorwa cyane ari gihe rero babafatira ku gakano bakabifashisha cyane bitewe n'akantu gato yakabaye mu mibanire yanyu basanga rero nta nubwo ari byo cyangwa se ni nabyo mu gusanga ari byo rero ububizi cyangwa se utanabizi ariko se ukwiye kujya hariya ku karubanda ngo ubihamye aya ntago bikwiye ibyo bintu ntago bikwiye niko tubyumva twe ese wowe ubyumva mutubwire namwe mubiganire haho muri niba ari igitekerezo comment mutwandikire turabibona yes ndabibutsa ko iki ni ikiganiro ruganze ni ikiganiro nkorana na Miss Ruganze Poetess kobwa mwiza no munsi waje yambaye white ni nayo mpamvu tubabwiye ngo turabakunda cyane ikiganiro cyacu tugiyeze ku musozo Miss Ruganze wakoze cyane kuzenawe muhire psychologist yes kiganiro cyacu nakagaruka ndabivutsa ko tubahuza n'inzobere mu bijyanye n'imibanire cyangwa se ubuzima bwo mu mutwe aho kugira ngo ugiye kumbuga nkoranyambaga gushakira ibisubizo utari buze kubona igihe n'inzobere mu bijyanye no kuganiriza abashakanye abakundana babafashe cyane mu gukemura ibibazo byanyu hanyuma mukomeze mukundana urukundo rugize ute uganze sibisubura Ruganze. Yeah. Ciao.